Nta nzoga ya nzonnyo. Nta nzoga ya nzonnyo ni umugani. Uyu mugani ngo abantu bawucira umuntu usuzuguritse, ngo nibwo baca bagira bati nta nzoga ya nzonnyo. Akenshi babona ko asuzuguritse, bakumva yuko adafite ubushobozi bwo kuba yaguha iyo nzoga, ayikuguriye se cyangwa se ayikwemereye. Uyu mugani ngo wakomotse ku mugabo witwaga Nzonnyo ahasaga mu mwaka w'1800. Mu mwaka w'1800 rero mu Rwanda ngo hari ku ngoma y'umwami witwaga Gahindiro. Nzonnyo uwo we yari kavukire, akaba yaravukaga mu Biru b'Ikinyaga. Kinyaga akaba ari muri Cyangugu. Ngo rero ngo Nzonnyo ngo yari yaragabanye ubutware bw'Ikinyaga cyose. Rimwe rero ngo aza gufata igihe kwa Gahindiro wari utuye ku Kamonyi, bigeze aho arasezera arataha. Gufata igihe rero mu gihe cya kera kwari ukuza ukaba nk'umugaragu ibwami, ukaza ugakora, igihe cyagera ugahembwa ugasubira iwawe. Nzonnyo rero ngo ageze iwe mu Kinyaga ngo aterera agati mu ryinyo, ntiyagaruka ibwami, ndetse n'amakoro ntiyagaruka guturwa ibwami nk'uko yabikoraga mbere. Biba bityo ngo abagabo b'Abiru bari batuye mu Kinyaga babonye ko Nzonnyo atagitura amakoro ibwami kandi barageragayo, birabababaza cyane, ndetse bamugirira ishyari, bifuza yuko yagabanwa cyangwa se agatangwa agapfa. Baramugambanira rero, bifuza yuko ibyo yagabanye ubutware bwe babumunyaga bo bakabisigaramo. Nzonnyo rero ngo hashize kera yari afite abagabo bari batuye mu Nduga, nabo bakaba barageraga ibwami. Ngo abo bagabo rero bamutumaho bamumenyesha ko ari mu makuba, ko yazinutswe ibwami, kandi ko n'amakoro yatangaga atakiboneka. Nzonnyo yabyumvise ahera ko akoranyisha Ikinyaga cyose, abategeka kwenga inzoga zo kujyana ibwami. Amaze gutarisha no kwengesha, afata inzira ajya guteguriza za nzoga. Mbese ajya ibwami gutegura ko afite inzoga n'amakoro yari yarabuze. Nzonnyo ahaguruka mu Kinyaga, azamuka Ubunyambiriri, akomeza mu Nduga, aciye mu Bwanamukari agera ku Kamonyi. Agezeyo ahura na Gahindiro, akoma yombi, maze nawe ati Nyagasani ndaje, kandi ngufitiye amaturo n'amakoro. Gahindiro arishima, abwira abahungu bari mu rugo iwe ko batuwe na Nzonnyo kandi ko yazanye inzoga z'imitsama. Ategeka n'abacanyi gucana umuriro w'ikambere, kandi arababwira ati inkera uyu munsi irararwa. Ibwami rero baritegura, ibintu bijya kuri gahunda nk'uko bisanzwe, ndetse byose biteganyirizwa imyanya yabyo. Naho Nzonnyo yateguje bisa n'amatakirangoyi inzoga zari zikiri mu Kinyaga. Inshuti ze z'ibwami ziramubaza ziti ko umaze kubwira ibwami ko ufite amakoro n'inzoga, none birihe? Nzonnyo ati nasize mbwiye abanyakinyaga ko bazinzanira. Inshuti ze ziti wikoreye ishyano mbe Nzonnyo we, ntawe ubwira ibwami icyo adafite. Nzonnyo ngo nuko ariyumvira, nawe koko asanga yakoze amakosa, agira ubwoba, asubira mu Kinyaga ijoro ryose. Ibwami rero igitaramo kiranzika, kigeze inteko irakorana, baricara bategereza Nzonnyo n'inzoga ze, nuko baramuheba. Ijoro riva ku rindi rishyira igitondo, inkoko ya mbere ikubise ibaba, baba bamaze kurambirwa, abandi baraziguruka bari bagitegereje inzoga ya Nzonnyo. Bajya inama yo guhaguruka bagataha, biba bityo, abataha barataha, abararira barararira. Inteko y'abagabo rero iza kwikubura, ariko bose bahaguruka bagira bati nta nzoga ya Nzonnyo. Kera kabaye rero Nzonnyo aragaruka, arabunguka avuye mu Kinyaga. Inkwekwe b'abagabo bayiha umunwa, baramuseka, basubiramo rya jambo bavuze bahaguruka bati nta nzoga ya Nzonnyo. Babihindura ibitwenge ndetse bakomeza kubivuga cyane. Nuko rero bihinduka umugani ufata igihugu cyose, uwo batse inzoga wese ariko asuzuguritse, ndetse babona ko nta niyo afite, yatindiganya cyangwa se bakabona adafite ubushake bwo kuyitanga, bakagira bati yewe nta nzoga ya Nzonnyo, ni mucyo twigendere, aha nta nzoga zihari. Ngayo nguko rero, nguko uko insigamigani yaje ikitwa nta nzoga ya Nzonnyo. Rero buri munsi umuntu yabibwiraga undi, cyangwa se ukumva umuntu abwiye undi ati nta nzoga ya Nzonnyo, ariko mu by'ukuri utazi ngo byaturutse kuki. Nzonnyo rero nguwo, namwe ntimukabe nka Nzonnyo, ahubwo mujye mutanga inzoga yuzuye. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, tubasaba kugira ngo mujye muduha ibitekerezo, mutwandikire, mutubwire umugani twabashakira kugira ngo dukomeze twungurane ubumenyi. Murakoze, tuzongere ubutaha.